Ntabwo mvuze ngo sinshake sinabyare, kuko ngiye burya nabikunda nyine mbyaye sinshake. Wabikunda ubyariye mu rugo ntushake? Simbyariye mu rugo nyine. Ngiye, okay, ndi umuntu ndi mukuru niyo navuga ngo ntari mukuru, wenda nabonye amafaranga yo kuba narera umwana wanjye. Hanyuma nyine nkabona aho kuba, nkabona minerval ze, umuhungu wenda ndiyumvamo nkamusaba akantera inda, nkabyara nk'abana nka batatu, nibana nyine ya n'abana banjye ya nyine. Nibyo mprefera njyewe. Mbona njya mbona nka bariya aba single mothers, like nyine baba bafite abana babo, nyine bibanira n'abana babo, nkabona nyine ni ibintu byiza bibaha amahoro. Njyewe rero ntabwo nyine, nk'uko nabivuze, ntabwo nashaka nabyara nk'abo bana ngo buri mwana aba afite papa we. Nababyara kuri papa umwe, hanyuma akazajya aza no kubasura, akanabatwara wenda muri wikendi, bakabangarurira nyine, bakamenyana na papa wabo, bakaba n'inshuti. Kuko kubana n'iyindi case, kuko rero ntabwo nyine ntabwo twanjye na papa we twaranganye cyangwa twarashwanye ngo mwangishe abana, najya mbamuha ya rero.